Episode ya mbere y'Ijwi ry'Urukundo itangira batwereka umwana w'umukobwa yibereye ku igare, aratemberezwa n'umwana w'umuhungu. Mbese ni abakunzi rwose bibereye mu rukundo, baratembera gake gake, bishimye, banezerewe. Umukobwa aseka rwose yabwanutse, n'umuhungu yabwanutse. Mbese bimereye nk'abari mu munyenga w'urukundo. Dore ukuntu batembera bishimye, banezerewe. Barakwereka bigiye imbere gato, baje guhura na afande, ati: "Bitewe wa musore we, ni gute ugenda utwaye umwana w'umukobwa rwose, ukagenda ntabwo ufite, uri ku igare udafite ubwoba rwose, utambaye kasike?" Ati: "Ni gute ugenda utambaye kasike?" Umuhungu ati: "Afande rwose mbabara, ntabwo bizongera." Umwana w'umukobwa nawe arashimira afande, ati: "Urakoze afande, ntabwo tuzongera rwose kubikora, ni ikosa twakoze." Bigiye imbere gato, mu by'ukuri bari bakiri mu munyenga w'urukundo, baje guhura n'imbwa yabitambitse, imbwa yasaze. Imbwa yari ifite ubukana bwinshi cyane, ishaka kubatangira ngo ibakoreshe impanuka ndetse barye. Mu by'ukuri urukundo rwabo rwari rutangiye kugenda rwitambikwamo n'utuntu tugiye tugoranye cyane, biraza biragorana, imbwa ibirukaho. Cya gihe wabonaga ko bashobora kuba banakora n'impanuka, nyamara baza kwigira imbere gato. This garden is so beautiful and peaceful. Iyi ni episode Ijwi ry'Urukundo, turakomeza tureba rwose ukuntu bimeze. Dore biyicariye hariya imbere neza muri jardin. Umusore ati: "Iyi jardin ni nziza cyane rwose." Truly is. It truly is. I love it here. Umukobwa nawe ati: "Ni ukuri ahantu nanjye nahakunze, harasa neza cyane." Bose barebana baseka, bishimye, bareba hakurya mu ibanga ry'umusozi. Ni ukuri bose urabona ko banezerewe. Kamushishikaze kuzareba iyi filime y'ubutaha, turebe episode rwose izakurikira izaba imeze. Umunyenga w'urukundo se uzakomeza gutya? Ese bazakomeza bishimane gutya? Ese byaba bizagera bigahagarara? Ese byaba bizakomeza kwitambikwamo n'inkomyi, nk'uko twari tubonye ko imbwa yari igiye kubakoresha impanuka ibyara umunyenga w'urukundo bigahinduka amarira? Reka tuzahurire muri episode ikurikiraho y'Ijwi ry'Urukundo. Njye nari MC Matson, ninjye wakugezagaho iki gice cya mbere cy'Ijwi ry'Urukundo. Reka duhure mu gice cya kabiri cy'ubutaha n'ejo rwose. Tubibutse ko iki gice kizajya kigenda kibageraho buri munsi ku isaha ya saa 7, bikabageraho kandi bimeze neza cyane. Mbashishikariza gukomeza gukora subscribe, kandi niba wakunze iyi episode ya mbere y'Ijwi ry'Urukundo, kora subscribe, ukore like, ndetse unayisangize abashuti bawe. Niba ufite umukunzi, ukamusharinga kugira ngo arusheho kumva ko umukunda cyane ndetse no gushimishwa nako. Reka mbashimire ko twabanye, nshimira abakoze subscribe. Imana ikomeze kubaha umugisha. Ciao ciao.